Ndese ntangira n'akazi. Ariko ndahara kandi twibagiwe uvuze rya. Navutse mu 1956. Tariki 10 z'ukwa 10. Kutazasaza azavuga n'uguru. Navukiye. Navukiye ehitwaga nyaki. Bagushyizemo hagati da na kamera. Abasore bawe inkorokoro bahagaze gahariya ku ryo ridi ubutekano basi. Uyu generali wa kazi. Wabyakiriye ute irave twayibonye. Senda kubya ngo ti bya nabaye surprise vraiment. Pe. Ukuntu byateguwe byarantunguye. Pe sinakubeshye byarantunguye kandi byarashimishije cyane. Byarashimishije. Wowe hari aho wigeze ubona gusezerera umukozi mu buryo bw'icyubahiro bakamukorera turato? Nta na rimwe rwose bwari ubwa. Usibye no kuri njyewe n'ubwa mbere mbibona n'ubwa mbere nayo mbibona. Ubwo ntazo burungano rwawe ntabwo wayibonye kandi n'ubwa mbere pe. N'ubwa mbere. Ubwira gashya kagutunguyemo hari ariko urabona ariko umuntu mwakoranye ahangaha mu Rwanda ariko kumva birahura neza mu kadiringa utuntu ukabona duhura hari abantu banazibagirwa naho njya hari umuntu w'agashika ni kwa Muzehe Valence kwa Mukwaya tugiye kumusura ni wa musaza ufite inararibonye muri uyu mwuga w'itangazamakuru igihe kirekire imyaka 38 twageze mu rugo iwe urabona tugiye turabasanze bameze neza baratwakiriye murakoze cyane muraho neza amakuru ndabona uri kumwe n'umukobwa wawe muri iminsi niwe nyiri urugo bucura oya bucura n'ubundi ndizera ari karibu rero hano iwanyu karibu murakoze cyane ya ubwo rero tugiye gukorana ikiganiro n'umusaza Valence Rwamukwaya atubwire ku bwenge aduhe impanuro z'izabukuru nyine agiye mu kiruko cy'izabukuru hamwe n'umukobwa we baratwakiriye tugiye gukora ikiganiro nyine muze kugikunda mu gikurikire genije home munyentwari aha ni karibu rwose kwa Muzehe Valence murakoze cyane tubanze tubasuhuze mu mwese mukundi bigwi TV online muri abagaciro cyane kubwo kuba mwaraduhaye umwanya wanyu mugafata igice cyawo mukakiduha kugira ngo mukurikire ibiganiro byacu bitandukanye tuba twakoze mu rwego rwo kubaka sosiyete nyarwanda nibyo agaciro wowe uri imbere ya ekara yawe uri muri iki kiganiro imana ikongerere umwanya n'inyungu zabyo ziboneke kuri iyi nshuro rero turi kumwe n'umusaza w'umunyabigwi n'inararibonye mu itangazamakuru aherutse gusezererwa mu mirimo ariko mu buryo bw'icyubahiro ntagara gusezererwa byo kwirukanwa yitwa Muzehe Valence andi ari buze kuyatubwira ushobora gusanga afite n'ama nickname ni umusaza wa vizio eh twamusuye mu rugo iwe rero nyuma yuko bamukoreye umunsi mukuru udasanzwe twabonye ari ibirori bimeze neza cyane afite na mescoti reka tumuhe ikaze kuri mikoro z'ibigwi TV ngendije home munyentwari muraho komere cyane yitwa Rwamukwaya Valence ne nora nani sazwe nkora muri arabie ntara ikora yatangiye ahandi kure mbere yuko nza muri arabie navuye Burundi naho nyine ndabitangaza amakuru meze mutese naho nubwo umuntu avuga ngo bamusezeye ko nukubera ko n'ubundi agiye kuruhuka arakoze kabisa umusaza warakoze oya nahe niko bisanzwe niko ntabwo twarengeje icyapa kiri hariya ntitwakirengeje yes nuko rero dutangiye tuganira mu by'ukuri abantu babonye birabirori bamwe na bamwe
ariko natwe turashaka kugira tukomeze tubibasangize tugenda tunyuramo mu mateka y'akazi kawe twumva uyu musaza ni muntu ki mu by'ukuri kuki aka kazi yaka kuza kanagakunda kugeza ubwo bamusezere mu cyubahiro kuriya wenda reka duhere kuri kariyeri neza watangiriye hehe natangiriye mu cyo Burundi muri 1982 nibwo natangiye gukora muri radio amana imyaka 2 radio y'u Burundi nyuma y'imyaka 2 ariko bo iyo ari imyaka 2 babonaga bavuga ko ari stage urimo formation ariko nibabonaga gufata nk'umunyamakuru nyine nk'abandi bose ariko bakagukurikirana niho rero natangiriye imyaka 2 ishize bihurana nuko bariho bashaka kurushya televiziyo mu Burundi RTNB none yo réussi yo volonté iba réussi ibyuma biraboneka bikoresho biraboneka nibwo batangiye bavuga ati none nibazane ntuze nibazane abakozi abakozi babashaka abambere babashaka muri radio nyine muri radio bakoramo abakozi 18 muri abo 18 nari ndimo kandi 18 atandukanye abatekinisiyen abanimateri abaproducteri abanyamakuru bose bagenda bakuramo kugeza bakuriyemo abantu 18 bafatanye kugira ngo televiziyo itangire ubwo imyaka 2 wari uyihiritse muri radio witwa kuri mu stagiaire rwose akazi gahita gatangira na televiziyo ubirebye badufomaga buhoro buhoro ko twari dusanzwe tukora muri radio twajyaga kwiga mu gitondo saa 8 tukava muri stage saa 8 nibwo twavugayo tukajya mu radio no mu kazi ku buryo bari yaranjaga bagapanga bakadupa abagiye kwiga badupangiraga ibiganiro bya nyuma saa 6 na nijoro nuvuga none watangiye ukora ibiganiro niko babiri niko baguforma rwose ndibo niko formation niko ibimeze baguvaba gufite iminsi yawe n'ibiganiro byawe bakabiroporta bya mu gitondo bakabishya ku nyuma saa 6 ariko noneho bakabashyamo na nijoro bifite aho bihuriye n'amasomo wigaga ko urumva njyewe muzereka vuba uri behind the camera ubwo umuntu yibaza se undi stage ubwo wakoraga yari igitangazamakuru si nibyo wigaga none sinavuga ko ari stage w'iterke ni formation iyo twayimazemo iminsi mike none duhita tuhatangira bafata nkawe bakaguhereza umuntu mukajyana mugahora mukwana buri gihe akaguforma nibwo rero ubwo nayivuye muri novisi uvuga ko utaruze nyina uko byagenze niba nigaga hehe nigaga primaire na secondaire n'izi ahantu ito ku igitega ubu niyo bagize capitale ariko ubundi yari umujyi wa kabiri w'igihugu noneho niho nagize ecole secondaire mbere yuko nza ku université nyikorera i Bujumbura myaka 2 ya psychologie et sciences de l'éducation ko sinanabikundaga sinabikundaga numvaga umutwe najya muri media koko mbonye nta yindi possibilité yo kubijyamo mva muri psychologie et sciences de l'éducation nigira mu ntuza nijya mu iradiyo wavuye muri psychologie na sciences de l'éducation utarangije ntabwo narangije ese nijya mu iradiyo Mosera bagafaranga bakariye kera. Wowe bakariye ryari? Bakaje seje ubundi. Ubwo urumva nani na kabiri. Tujye twubaha kabisa. Nani na kabiri ubwo uzi uko nti nakavutse. Uvutse ryari? Nani karindwi. Nani karindwi? Nuko nazanye uruhara vuba. Nuko. Ndabona ndu musaza kubera ko nahise mbyibu hano none nzana no ruhande kureba barakubeshyira barakubeshyira banze cyo byaka barakubeshyira eh ni mike cyane
Ngomba kujya kubaza. Uracyari kuri mike pe. Kuri mike. 60 ha biragoye. No, biraboneka, biraboneka ku kigende. C'est vrai. None se urageza ugeza ku myaka ingahe? Sans indiscrétion. Ugeze kuri ingahe? 50. Haibona. Sije ndiyo mubi. Baje kwishakira impanuro turi kumwe n'umusaza. Hanyuma urakomeye. Turagenda twite tudutebya nyine kugira ngo ibintu birusheho kumera neza. Ubwo ugeze muri televiziyo urahakoze? Muri radio niho natangiye. Naho ugeze muri televiziyo kuko radio yamaze imyaka ibiri. Televiziyo yatangiye kuri abo ngabo 18 bongeyeho n'abandi barindwi bari bavuye mu Bufaransa. Tubanye 20 turakora. Hanyuma mwamaze igihe kingana iki Burundi mukora? Muri televiziyo? Muri televiziyo nayimaze mu imyaka 10. I Burundi. Uba rero uje mu Rwanda? Naje mu Rwanda nageze ndavuga nti nkwiye gutaha. Ubwo ni nyuma ya Liberation. Liberation Day. Nyuma ya Genocide nyine nibwo waje. Niyo yari ikirangira. Kuko nageze ino 1994 mu kwezi kwa 7. Waje bikiri bibisi kwa mugani. Nayise ntangira n'akazi. Ubundi hari akantu twibagiwe wavutse rya? Navutse mu 1956. Tariki 10/10. Kutazasaza z'ubwo n'ubwo. Navugiye. Navukiye ihitwaga Nyakizu kera. Komine Nyakizu. Muri oya ubu ngubu ni muri Nyaruguru. Kera yitwaga niba byafatanyaga simbi ariko gihe icyo nzi nuko yitwaga Nyakizu hano hari iwacu Kibangu. Ubwo mwavuye mu Rwanda muhunze se? Ababyeyi bahunze muri 1959 nari mfite imyaka 3. Ibyo nabyo nari nzi ariko kubera ko bari bahari bajyaga bambwira ngo hitwa gutya na gutya hitwa gutya na gutya nibyo nakoreyemo. Nuko rero ubwo turagarutse twigereye mu Rwanda uhita utumika akazi kuri Orenfor. Yewe wagira ngo wari uhari nageze ino 5:00 hari kuwa gatanu nijoro njya ku iradiyo burunyo ryata kuko yari 5:00 deja batashye ariko tubyumve wageze inaha ngaha 5:00 uvuye mu Burundi. Mvuye Burundi nari nzi yuko hari umuntu nari nzi ko ari mu iradiyo nawe niyo kuko uwo nari nzi niho yari ari ariko nawe bwari ubwa mbere ajyayo ndamukurikira nsanga yatashye uwo mbonye muri bo hariho undi wari uhari yabonye mbaza rushinga arambwira ati urashaka gande Emmanuel Rushinga wigwa apana mwarimu ni murumuna we Bosco Emmanuel Rushinga wigwa yatwigishaga hari ababo nyuma aho yaje no kwigisha koko noneho pioniya witanga kubera ko we nari muzi numvaga ko arahari donc nshaye kugira ngo mubaze uko byifashe ndagira nsanga batashye ariko nza guhurirana n'ahantu bandangiye umuhanda mumanuka nza kugeza ahantu barambwira ati numva abantu bavuga njya kubareba ndababaza bambwira ko batamuzi ariko barambwira ati ese ati ko amasaha agiye ari menshi kandi ukaba ufite abana benshi n'abantu abaguha aho wamwarara noneho mu gitondo ukazajya gushaka uwo muntu habona ni nabyo mama mumporeye batumara ibintu bimwe barasasa turaryama 10:00 zo mu gitondo nari ngize kwa Rushinga bikwe ndamanutse gutya
ngiye kubona mbona turahuriranye ambwira ati noneho nimuzane imodoka turamanuka tureka ibintu ambwira ati ubwo urashaka inzu zitari okipi twese niko tumeze niko twabaye bas bagenda baranyuryata inzu turayibona hariye kuwa gatandatu nijoro noneho turahakora ku cyumweru tujya mu nzu kuwa mbere mu gitondo njya ku kazi. Wavuye Burundi ugiye gutangira akazi n'ubundi mu Rwanda rwose uhitira ku kazi rwose niko wanyaga Imana wabona inzu ukaba ubonye icya mbere icya kabiri ukajya gushaka akazi utangira uko nguko ngiye byaranyoroheye kuko nagiye no mu byo nasanzwemo si cyo kimwe n'abandi hari abandi benshi bahitaga bijya mu mabanki hari nk'abo twabanaga barukomeje ngo bamwe bari abarimu nawe rwose bari abarimu baraza aho kujya mu gushaka akazi mu barimu bijya muri BNR ngiye mfata inzu yo muri radiyo ngiye nsanga Rushenga wabiyo amazu kuyubwira directeur yari yitwaga yari umusirikare w'umajoro yamaze gufata yamaze kubimubwira cyangenda ninjiye uwo mugabo turahura sinari muzi ariko yapfuye kumbona avuga ati ni we Valence ni njyewe ati okay arakata yagiye kujya mu biro arakata aranzamukana njyana muri section ya radio Gifaransa tuvura na Rushenga Begwi direct amubwira ati Manuel uwo muntu mu mutware umwereka ahajya tuhagera tugeze ku isikariye ya nyuma tuba duhuye n'uwarujejwe redaction mu Gifaransa arakata njyana muri sale ahita abwira abandi ati uyu muntu ni uwacu nawe ni mu Gifaransa basi nuko natangira uvugana none rwose natangiriye aho ubu munsi nta kazi bampaye ariko nyine kwabaye nko kumenyerana ariko byaje kuba yuko nyuma ya saa sita baje kuvuga ngo premier ministre ngo azajya Kibungo gufungura ouverture officielle amashuri iyo nkuru barayimpa fata amanyaku nubuka sete bese ni nkawa fata iki twari kamera nk'ama kamera nk'utudukamera bintu utu ariko kakarujistira bien nta kibazo ndabwira ntariko ngiye mwambabare niba mufite na gra akaba ariyo mumpa ngo nasanze kandi bambwiye ko ariwe shefu arambwira ati okay atereka nkwereke aba amanagra nagra ni icyuma gifata amajwi neza cyane aba aricyo bama ndigendera ntibyo nari nkizi ndagenda nifata nagra banjyana muri primature ngeze muri primature badushakira imodoka ndagenda muri ekipe nagenda igenyine noneho nzagaruka nijoro ariko amakuru y'igifaransa ataratangira ariko ay'ikinyarwanda yamaze kuvuga nasanze bariho bakora bavuga amakuru mu kinyarwanda bahita barambwira ati ntabwo tuguha umwanya wo kugira interview cyangwa iki wowe waba ari wowe ukorana live na ntuzi n'umunyamakuru wari uhari nuko byagenze akambaza ati byagenze gute ndamusubiza mubwira ko bimeze inkuru tubirangiza gutyo pe ntabwo nigeze ngira ibibazo byo kujya muri montage wapi turayikoreye aho ngaho irangiriraho basanga umusiniya kabisa imyaka ibiri ntabwo ari mike hanyuma se twebwe rero tujeje ubundi twagusanze uri inyuma ya kamera tukabona uri isazi ariko afatiye umusaza akafite igikamera kinini kujyata byemo imbere byaje se bite byo kukinyuma ya kamera nk'uko nena byari byabaye i Burundi natangiye muri radio
imyaka ibiri ishize mva ngiye muri televiziyo naha rero ni nkako byagenze natangiye mu radio ko nta n'abantu bari bahari twari twabona tujya nko ku 10 na gukora muri radio gakora ama reportage gakora amakuru twese twari muri radio nta n'ibikoresho bindi byari bihari noneho buhoro buhoro niko bagiye bakuramo abantu bakabashyira hadati bahita gushaka ko hari umugabo warujejwe televiziyo aravuga ati yewe nimumpa abantu tujye gukora na televiziyo umugabo ahera kuri yewe yari yamenye ko nasanzwe nkwa muri televiziyo arantwara dutwara umugabo witwa Gakemba malheureusement yitabye Imana n'undi witwa Deo bari abatekinisiye b'imyaka myinshi cyane basi ubwo ngubwo turitegura tujya gushakisha n'abandi barababona hari nk'abo bari basanzwe ino ariko bari baragize stage mu Europe ya televiziyo barabamenye barababonye tuba tubagiye tugeze muri televiziyo aho yari iri imbere y'uko jenoside iba dusanga kuko yarashwanya guritse pe ariko nticyabujije ko bagiye bateranya insinga tugiye kubona tubona ibikoresho ikoze bati noneho nimushake ibikoresho bishoboka kuboneka tubikoreshe nuko babagize komande y'amakamera ubu ni 1995 bapeje bajya ntuzi y'amakamera atatu araza ariko araza un peu tard tumaze gukoresha hirya no hino dufata ibikoresho tukabikoresha tukabisubiza gutyo kuko atari ibyacu bati babitiye tukabikoresha tukabisubiza gutyo kugeza naho 1995 mukwa kane oya mukwa munani nibwo izo kamera zavuye muri Majerwa ariko mbere yaho ntitwavuze uko twifatisha ibindi byari bihari bitarimo kamera nziza ariko twaje nabyo twabikoresheje kamera nziza kuko twarazibonye twaziteye turazikoresha duhita tubona izacu nuko nuko rero ejo bundi baba bagusezereye mu buryo bw'icyubahiro umusaza ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru mu by'ukuri ahangaha njye nahise nibaza numvise imyaka ngo umaze mu mwuga ubwo ubariramo n'iyi Burundi hari iyi Burundi nakubwiye ko ari 12 ibiri yo mu radio na 10 muri televiziyo ariko iyo babaraha ni 38 kuko aha nafite 26 ya muri Arabie Mirongo itatu n'umunani akazi waragakunze vurema kuba ariko wakoze mu buzima bwose ntuhindure ngo uvuge uti bandi bagishakira hano kankunze ntabwo nayo kugaheyo aka kazi mwarakundanye nese wowe wareba nkaga uko uvuga uti ndagiye uye akazi mwarakundanye ndabona n'umusaruro kari keza mbwira imbogamizi wahuriyemo nako rwose imbogamizi imbogamizi zari bajyanywe kubera ko haje ibyisho byari ibisubizo noneho iby'imbogamizi ukajya uryo ugapfundikira hanyuma se gute umuntu wakunze kujya inyuma ya kamera kuko buriya imyaka myinshi ntekereza ko wenda ushobora kuba warayimaze inyuma ya kamera kuko ntabwo watinze muri radiyo ugeze mu Rwanda wangeze mu Rwanda n'amezi hari ni nk'amezi atandatu oya no nt'amezi arimo ni nk'amezi atanu ko twese tugenda mu ntuzi muri televiziyo imyaka myinshi ukoze muri iyi domaine muri field ni kuri kamera ni kamera gusa kwediting nta nubwo ari nake bari bafite ni Imana twari dufite twari bake ariko domaine zose zifitemo abantu
ha editing yari fite mo abantu bajya kuri batatu nta cyazo cyadufite harimo abadamu babiri nta kindi bari gushaka gukora tu hajya munuze kamera twarimo turi bane batatu twatangiye turi batatu ariko n'abandi batangiye baza bakajya formation buhoro buhoro finalement kamuka bakagenda akajya gukora nawe akugahejeje mu rugasanga ama image yakoze neza yapfaga mu minsi ya mbere agakorana n'undi muntu harimo harimo batatu bane babimaze mu imyaka minimum bamwe bajyaga nk'imyaka ibiri bavuye hanze babikora none ugasanga umuntu araje tugakorana cyangwa agakorana n'abandi babiri bari bahari none ugasanga formation nawe ayigiye ega burya kamera ntabwo igora ku muntu wayitayeho cyane nta kimvutwaye hanyuma twebwe ejo bundi twabonye surprise twumvise twatangiye kubibona kuri Twitter ati umukozi wacu Valence Rwamukwaya umunsi turamusezerana nayibonye kuri Twitter ya Arthur deje ubwo nyine ngira ngo ni ibintu bisanzwe tu nabibonye nanjye nuko nabibonye ariko tubwire kiriya gikorwa cyakiriye ute kwanza ubanze tubwire ubwo usezere ufite imyaka ingahe ubundi gusezera ni ibintu bya leta n'amategeko usezera kuva kuri ku myaka 53 mirongo itandatu n'umwe kugera 65 ufite uburenganzira bwo gusezera niyo byibagiwe barabikwibutsa niba wabyitekereje cyangwa barabikwibutsa barabikwibutsa ko imyaka yawe yageze nuko ega abantu ubu ngubu ni benshi cyane barakubwira uribwirira cyangwa se bakakubwira ni kimwe muri ibyo byagenze bite kuri wowe njye nari umuntu yandiye urwara ati uvuga ko bazahinde kukwibutsa nuko bitanafatwa cyo kimwe iyo wanditse ukabivuga ubu borohereje kuko ubivuze ni byiza kuruta iyo barinze kukwibwirira sobanura reka twajye gushaka ubwenge ubu nuvuga ngo wowe ufite domaine yawe 65 waba ugeze kuri 60 none ubu ngubu hariyo itegeko rivuga ko ari kuva kuri 60 kugera 65 kuri 60 ushobora gusezera kuri 61 ushobora gusezera kugeza kuri 65 kandi kondisiyo zose ni zimwe nta kuvuga ngo hari uwa 60 hari n'uwa 50 mwese uko muri 5 ni meme circonstance ni meme kondisiyo waribwirije rero yego nagiye ndabibabwira gihita kiboneka nta n'umwanya umara noneho muzehe nkoze imibare yanjye nkurikije igihe wambwiriye wavukiye 56 uravuga ngo usezere ufite imyaka 64 gutyo hafi aho exacte 64 umutwe aracyari fresh 64 haza kumeze nka 50 kombye gutyo ya ubiki ya ni ya uyikingurire na wundi ngana gutyara niko wanyoye amata neza cyane nkagenda n'amata nanyoye nanyoye amazi ubu ntiworoye inka nziza ahantu ariko pa ntufite ndema hano wayishyira hano ni mu rugo yewe wapi bizaza nyuma icyo nzi kimeze neza nyuma nuko ubona igitekerezo ubundi warasabye nyine ntibatinda kugusubiza ariko wamenye ute ko bagiye gusezera muri buriya buryo kuko ngiye gukurura yibonye nubwo ntahageze hakira event yari sawa nubwa mbere ngiye mbibonye niba kusezera bo bagize ibiri administratif kuko niba ugeze kuri 60 ukarinda 64 nari nakabije nari nakereye kubabwira
ariko noneho nakomeje kuryohana si ntabwo nari bya mbere byose nena na vision uko 1664 biba muri zo circonstances zo gusezera aho bimenyeye nibambwiye ati ahubwo genda ubwire human resources naronda yenda ndamubwira ambwiye ati ubwo tuzabijyamo none tuzakubwira igihe cyo gusezera nani cyumwe bamaze ubona bagiye muri administration arabivuga n'abaturiye muntu atizo gusezera kuko n'imyaka yabaye none byanakubitanye n'ibi ngibya cy'itindi cyamaze abantu pe kuko n'ubu urabizi yuko hari abantu batajya ku kazi bagenda bagumvuzana n'iwacu nari maze iminsi nsimbura abantu buri gihe ndi kuri antene bagiye ngiye kuva bambwiye ati noneho ati condition twamaze kugushya ku ntuzi kuri liste yabaza nta kibazo bambwiye ati bishoboka ku byaba ari ku gatanu tuzareba ubundi bari banditse kuri 15 uko ariho nzasezera muri human resources na administration basanga atari byo ahubwo banshya iteki ya mbere nuko byagenze bashyize kuri 12 twabonye event abantu bagushyizemo hagati da na kamera abasore bawe b'inkorokoro bahagaze gahariya kuryo uri umutekano basi uyu generali wa kazi wabyakiriye ute iri event bayibonye sindakubwira ngo nabaye surprise vraiment pe ukuntu byateguwe byarantunguye pe sinakubeshya byarantunguye kandi byarashimishije cyane byarashimishije wowe hari aho wigeze ubona gusezerera umukozi mu buryo bw'icyubahiro bakamukorera turatora nta na rimwe rwose bwari ubwa usibye no kuri jyewe n'ubwa mbere mbibona n'ubwa mbere nayo mbibona ntabwo wayibonye kandi n'ubwa mbere pe n'ubwa mbere tubwira agashya kagutunguyemo hano ariko urabona guhamagarwa na DG mukaganira bakaguha igihembo useze wavuga iki biragukanga bikagushimisha mashimye discipline yawe ikinyabupfura kwitwararika kwicisha bugufi iyo byose byarakuranze pe ariko nanjye twahurira kuri tere nkabona ukuntu uri gucengacengana n'utwana tuba tukiza nyine nkatwe tukiza gutya ukabona ni sawa cyane nta kibazo rwose nagize nta kibazo nigeze ngira pe nta kibazo nigeze ngira nta complexe complexe uyigize rero akaba muri generation urumva uri budas 60 ugasanga uri kumwe n'utwana twa 20 ugiye mu bya complexe nakazi wa gaheba pe kuko nawe wakora nabi undi niba mukorana ni icyo gihe uramanuka ukajya muri angleye mu bureshye bwe mu buto bwe mukaganira ntuyishyemo bya yindi ngo ndakoze n'isukuze ngiki ni byiza kuba wukuze ukaganira n'abari munsi yawe ni byiza kuba naganira n'abakuru bawe bakurusha imyaka ariko mukaganira ayigana ntushake kumuvisha ko ntahuriye nawe iyi egisipiriyanse ubwo yimukoreshemo nawe yazamuke ayimenye yunguke ubumenya bwo gukunda hanyuma se umuntu akibaza urasezerewe ngiye mu gihugu cy'izabukuru ariko nuracyari physically fit darabura kigaragaza ko rwose hari ukuntu nigeze gusura abasaza nk'aba mabirisi kera nanjye nkitangira muri radio nsanga umusaza yibereye muri papeteri
amavirisi rero burya inde amavirisi burya yakoze ibindi nawe pe yari umugabo w'umutima mwiza umugabo icyomubazaga icyo ari cyo cyose keka atakibonye keka atakimenya ariko ubundi yagusobanurira pe yagusobanurira nagiye tuma yataza kujya kwitwamo n'indwara amabirisi nuba bakiriho pe kandi nakomeye ko nta kompleksi yagiraga mwaraganiraga mwarakinaga mwara pe byose ubundi nawe baramushimiye baribonye sinabibonye ntabwo nari mpari nabimenye ariko nyuma byita lifestyle award hari nibwo gutyo ya development journalism award yes ntabwo nabibonye sinari mpari nshimiye yazi mu kagara umusaza nari mpari narakoranye nawe igihe kirekire ntabwo ari kirekire cyane ariko nta nubwo na gito twakoranye mu radio we ari mu twinjiye mu radio ni ya periode y'igihe gito nakubwiraga amezi nk'atanu ariko andeur dosa twabaga buri gihe turi kumwe mu mareportage cyangwa wagira ikibazo ukagenda ukamusanga aho yicaye akakwereka uko ubikora kubera nyuma yaho yaje kugira ikintu cya faiblesse y'imyaka ariko akagira akaba akiri aho akagusobanurira pe akagusobanurira koko akazi kawe gusobanura nka elema abenshi bamujyaga iruhande cyane cyane nko mu kinyarwanda yavugaga ikinyarwanda neza kandi akize yarangiza akakwereka ukuntu ukora elema yawe waba ushaka kubibwira mu kinyarwanda nabwo kandi akabikubwira yaba ari mu giswahili ndamubeshye mu kinyarwanda ugasanga nta probleme hanyuma rero ubwo nari nkubwiye nti nigeze kumusura nsanga afite business yakoze iruhande aho ngaho imusambiri we yibereye mwebwe ubu mugiye gukora iki konziko n'akantu kabure genda ndaha ubwo wenda nyuma sinzi ikindi kizaba cyahindutse ariko bizagenda kose ntabwo nageza imyaka itanu icumi bimeze gutya oya ubundi se apari yo kuba wakorera muri RBA nta kindi kintu wakoraga cy'iruhande ku buryo oya ntabwo wakora biriya ngo ukore n'ibi byo ndakurahiye nta mwanya wabona nta oya cyakora bizaba wumva icyo ukunda ugiye gukora uzatekerezaho ni nk'iki shayiragoye kugira nka bitatu wenda wumva bitatu ni byinshi ubu bitatu wabikura bibiri se ntacyo bitwara ni guhinga biragoye guhinga se ikigayo amazu amasambu nijyo nakubwira ga sisitemu ariko umuntu ashobora kujya no mu wenda mu cyo yakoraga kinini cy'akazi birashoboka ko umuntu yazagira atya akajya akantu ke wenda ka kamera cyangwa nka alimentasiyo birashoboka alimentasiyo mu by'ukuri gucuruza alimentasiyo ni utuntu tukuba hafi mu mutima wese kuva ngo bimuhe hafi cyane ariko bibaye ngombwa ukabona cyangwa ukabona nuko mbese mu by'ukuri abantu bumve ko ugiye gukora ka bizinesi uragakora cyangwa kagufurusa kugakora kuko n'umuganga yambwiye ati ugiye muri retirete uzamenye ntuzicwe no kwicara hamwe kandi bimaze no kubona abandi batatu bane babikubwira maze kubona abantu bimaze guhura n'abantu bajya kuri batatu bane bavuga ati atasiyo kuruhuka rwose ni byiza yego ariko kuruhuka ukaruhuka cyane ntabwo ari byo bambwira n'ububi bwabyo rwose ngo imitsi ibiki kandi mu minsi ya nyuma uri hafi gusezererwa ubwo
twabaye nk'abakura kuri tere wahise ukorera muri office ukanye ntabwo nahaburiye ahubwo je ba nayimaze imyaka ijya nko kuri 5 baraminduriye bajya bashya muri control room Nicyo cyo ntabwo ntabwo nasubiye hejuru ntabwo nasubiye hejuru nayimaze imyaka 5 ngira ngo ni 5 Yes, muzehe Valensi rwa mukwaya turi kumwe uyu munsi n'ibigwi TV ngendijeho mu nyene ntwari tugenda tuganira twumva ubwenge yarahuye muri uyu mwuga yatubanjirijemo kera cyane nako tukaza dukurikira tureba ko twagira ikirenge mu cyo ariko biragoye we ashobora ko yaracunze ubuzima bwe neza reka twinjire noneho mu buzima busanzwe ese mukecuru muri kumwe bimeze bite arari nuko yagiye kwivuza mu Buhinde mu gihe cyo kugaruka nuze bimaze gufunga amarembo yo gutaha n'ubu niho bari harimo n'abantu n'abandi benshi bari barwariyeyo bari batize bari bamaze kuvuga n'abaganga ariko biranana indege n'ubundi zaboneka nakonde nuko wa nyine witegereje ibihe bikava mu nzira bya covid ariko ndabona dushora kwa tugenda nubwo ariko ejo hagaragaye abantu 31 oya eh baragaragaye ejo nire muri biri aracyari dite kabisa n'icyende ibyo rero nibyo bibiko n'ubushize ariko twigeze kugera muri bavuga ngo icyumweru kimwe ariko bari bamaze no kuvuga ko abantu bazaba ubushobozi bwo kugenda haza abantu benshi niba atari bajya nko ku 10 barabihagarika kanona dukomeze tugende tubwira ese umukecuru nyine muri kumwe numva yagiye kwivuza nyuma mufitanye abana bangahe abana 6 siko ushaka kufita n'abuzukuru bariho babaterura ibi umwe ni uwa kabiri undi ni uwa gatatu musaza wabo ni musaza wabo ariko ntabwo yarahari abubatse we ntabwo arubaka ariko ntabwo yarahari nta mwana ufite wubatse oya ntabwo arubaka wewe ko wagombye kubita kuzukuru oya shobora kuba ari njye wabatindije ko bari bakiri bari bakiga kamembe umwami uko ari babiri ubu bashaka bazagenda kuba bararangije kwiga bafite masters bombi ubundi afite lisansi isanzwe hari n'undi uri mu nzu ayikorera ntabwo waracyari lisansi ari hakurya y'amazi na murumuna wabo rero muto we yagiye atangiye segonderi ufite abakobwa nka 3 abakobwa bane n'abahungu 2 bateraniye hano bushagawe meze neza baridagadura pe tugarutse mu buzima busanzwe bw'ubuzima bwawe muzehe Valensi iyo ari mu rugo akunda kuba ari kureba izihe shene ya ekipe nyine kuko ari kugiye kugira ekipe yifatika kenshi ndyama ku mupira umupira ubuhanga rwose mba nibere ku mupira numvise filme ariko filme si cyane ariko football ndayiko ari makipe se ejo none yakuye ikiganiro muri Arabie nawe n'abakobwa bawe umukobwa wawe uriya usa nk'ari mukuru avuga ko nyine mu diskita cyane kujyanye n'imipira tuba turi kumwe rwose muri sano ariko makarimaka umupira tukaba oya we dufana nyinshi zimwe nino ni football nuze APR hanze ni iyo tubonye umuntu witwa Messi dushyira hamwe rwose ariko ubundi mu Burayi akazamo noze Arsenal
Na mwana wese batuje ngo bage kuki. Yego niho kubinda utuze umuntu. Umushishikarize ku kumotiva. Abi bimuvuyeho. Uramufashe. Anumwe bya wagize iyo mana. Iyo mpira. Oya. Wapi. Nawe. None rero uri mu rugo uri witeguye gufata ifunguro akenshi uwo ifunguro rikuza ku mutima ukavuga uti kuri ropa yanjye ntihabure iki ngiki nashangira ibyo bateguye ni ibyo ari iki cyo ubwoko bw'ibiryo wumva ru kuri nakubeshya nta ngiye nkumva tuvuze ntago cyaryarimo nawe ya vrema iyo byo bateguye ni oke atabiba ni pekabis Je suis un peu plus de temps. Ijumba sote sote bwoye ariko ntabwo bakabya ya ibintu byo gushya mu mafuta menshi wapi no kujyanye no kunywa no kunywa inywere nkunda koka koka ariko iyo atari ahantu uri kumwe n'abandi bake primus ishyushye nicaye mu rugo ndayinywa bita byeri primus ishyushye pe ukagira neza ukareka gukabya gusa tuba tugera twiganira twumva nyine umuntu w'umusaza ukuntu nawe nyine ubucunga ubuzima bwawe kugira ngo ejo bibigwara biraho ngaho by'imigongo biki byose bitazagufata nyine kuri siporo rero usibye kubufana nawe ariko nawe urayiparticipe ugomba kuba uyiparticipe hari kera nakinye basket kuva ndi muri deuxième secondaire ndangiza deuxième secondaire ndari ndangiza secondaire nkina basket nza kubivamo noneho nibanze gutangira ku kazi nibwo navuye muri basket muri champion cyo bita championnat ariko njya muri mu bandi nkajya ibintu by'amakompetition y'amaministeri ubundi tuba dufite ekipe ya nziza kenshi twabonaga ntoze muri demi finale finale gutyo ariko aho ngereye ino nabwo twarabigize ariko ntabwo byabaga ari cyane uyu icyo kibona ubundi umunsi wa gatatu wabaga uzwi na ministre yabaga ahari tugakina kompetition ikatugeza kuri demi finale cyangwa finale tugataha ntabwo tugeze dutwaye igikombe oya wazi twagitwaye igikombe bibiri hanyuma ugasanga gahunda ya basketi niba ugiye muri eshofuma cyangwa muri entrainement kenshi usanga bigwa mu masaha mabi ya nijoro nuko nabijabandone yo basketi urayabandonye ariko ntibikuraho ko nawe ugomba guparitisipa muri siporo kuko nyine kwakunda abaganga bakugati nta mpamvu yo kwicara ngo ubwonko bwicaze ntabwo ugomba urabona uri munini ariko nubwo uri muremure uri umugabo buriya uri mugufi nibwo wabona kubyibuze ubwo rero ugomba gukora siporo uko byagera koze kare ntabwo byoroshye kuko nta gahunda muri gahunda y'akazi ntabwo wabona ukuntu ushyiramo na basketi
ntabwo no ukuntu washyamo na football benshi babireka kubera icyo bajye njatu kuvuga ngiyewe urumva ugiye muri retreat kandi ugomba ku participate muri sport ukundi iyi jogging ibyo nibyo nange kukubwira yo iroroshye ugiye shongera mu gitondo cyakare ukazungu kagaruka ushaka kuva ukajya sonative ukabeza ugata kandi ufata ukoze umwanya munini rwose ntabwo ushaka kure ibyo bindi wabireka nta n'impamvu wabireka kuko ushaka no kuzamuka aha ukizamuka ukagera kuri Simba ruguru cyangwa kuri polisi ugakata ukagaruka 30 minutes bakubwira ati wikabya 30 minutes asifi hari ukuntu rero wigeze gukomoza i Burundi uravuga uti Burundi urumva habaye ubuzima nk'aho njye navuga ko ubuzima fondamental bushobora kuba bufatiye i Burundi hari ahantu muri iyi minsi ntabwo rurasiyo international yari imeze neza hagati y'ibihugu byombi ariko hari ikintu cyakurumaritse kuri ra randi y'u Burundi randi ya randi navuga ubutaka bw'u Burundi ni iki cyagushimishije wende ujye umisinga ukavuga uti nkuko ngiye muri retreat ntabwo ngiye kuba nsimbukiyeho nk'aba diragisinga ntabwo byoroshye ariko ntabwo biragoye biragoye kuko ushaka kugenda ubu ngubu wende ugasanga hari ibindi bibazo uka byaba byiza urindiriye biracyari to mvuga ni icyo wakunze Burundi ujye ukumva ubundi icyo hari muri iyo period yacu hariho n'ubuzima bworoshye hari ubuzima bworoshye muri i Burundi ushaka kwigendera ukijyana n'abandi mu mupira nubwo baba ari ukivaha ukijya muri basketi ukitahira ukisangirira n'abandi mwiganye cyangwa mwana banjye nabanye na benshi hari abo twabanye muri secondaire muri internat abo ngabo ntibashaka kwibagirwa nawe ntiwabibagirwa uko byagenda kose noneho tuvuye aho tujyanye ku université nubwo ari imyaka ibiri muramenyana ko mwari musanganywe noneho uragiye ugiye mu iradiyo mu iradiyo barakumva gusa ariko iyo hagezemo kamera uzunguruka igihugu nanone niko usubiye kuzamura d'autres connaissances ugasanga rero murazanye nawe uzanye na benshi mu wari aba inshuti zanjye twakoranye hari n'umwe muri bo twabanye yiga no muri ecole d'art Gitega ndi muri college twarabanye n'ubu bara n'ejo boheje message baranyandikira ariko bababwiye yuko bamwe muri bo mu twakoranye nabo bazasezera mu kwezi kwa 12 abo babiri twaganirije ejo bambwira ko bamaze gusezera donc urumva connaissance acyari zose aho najya hose Bujumbura nasanga bahari kajya no kuyohereza kuri za plage zaho bavuga saga plage harya iyo nta nurinda kwivuga oya utayigiyemo utagiye kuhasura ahantu hatureze twabaga mu mazi buri gihe kuwa gatandatu kuwa gatanu ku cyumweru twabaga mu mazi cyane rwose bafite plage nini cyane pe n'umucanga urahakumbura se wabone ubyikuramo c'est vrai ubyikuramo kuko icyo udashoboye kireke n'ukishyamo cyane kishobora gutwara kandi kikagutwarira ubusa ndumva tuganiriye byinshi ubwo noneho tugeze ku gice cya nyuma cyo gutanga impanuro ubwenge ku basigaye mu mwuga muri domaine zose baba bavuga baba ba kamera bakwiriye kwitwara gute kugira ngo bagere mu ikirenge mu cyawe ubwo nitwebwe turi kwivugaho ubwo nicyo cyane tuzanye hano kugira ngo bumve n'ukuntu wagiye utegura imitego imwe n'imwe y'akazi kwa babasha kubandanya wa mugani w'umurundi
uravuga uti wababwira iki iki kintu nababwira ni kimwe no gukunda akazi ukagakora ugakunze ukagakora ushire ute wumva yuko bigushimishije ariko ibyo byose kubishobora uzabishobora ariko ushyamo na discipline none ukamenya yuko nakaraha kandi ni inshuti yanjye turakorana nakaraha yagize ibyago mukamutabara nakaraha niba afite akabazo hagira umusha umworohera mukuri amukoreje amukoreze noneho undi nawe abanzaje muri ibyo icyo ibyo bintu iyo bimeze gutya kandi mumvikana neza cyane icyo zakumbura muri uyu mwuga icyo zakumbura muri uyu mwuga harabo twirwa tuvugana tuganira mukina mu magambo mugakina ni benshi tuzagana ni hafi nuva najyayo bazajya usimbuka ajya avuga ati jyare nikumbura ya studio kwirebera none niyo hacanye iminota itanu mukaganira 5 minutes ukaganira n'abandi ugafata inzira ukigenda ni sawa ariko umuntu mwakoranye ahangaha mu Rwanda ariko kumva birahura neza mukadiringa utuntu ukabona duhura hari abantu banazibagirwa naho njya hari umuntu witwa Gatarayiha Pierre Celeste William Kameraman hakaba noneho n'undi musore witwa Camille n'umusore w'umuntu twakorana hangano ngihari nawe agirana ibintu ze sinagiye kubyibagirwa arahindura manu zima icyumba ibikoresho byo manura piste kuri control room uzamura umuntu ajya aho niba ibintu nk'icyo we igikira cyumva gika gutrycaster trycaster naje natukiye bagirwa ariko twanga ubwo si icyo monitoringa ni bigani ni uwo navugaga wa kabiri ni umugabo witwa Camille we ni mix video akora kuri mix video yes abantu barakujuje barambwa Camille cyo mukundira nta ntitungana mu myaka ariko nta complex Camille agira kandi ni umwana mwiza nshaka urugero twajyanye muri stage muri formation mu Afridicide biba ngombwa yuko baduha inzu barayiduha ariko muri iyo nzu twarimenyaga muri buri kintu kwitekera kwigurira ibintu byose urumva noneho ndavuga uruvare rw'abantu twari abantu batandatu harimo umudamu umwe twihereza ibyumba turicara noneho ndavuga uruvare rero twumvikana ikintu kimwe tugeze aho umwana na nyina ntiyumve turitekera turikorupera turi kubana byose nitwebwe twigirira byose twamazeyo cyumweru bibiri niba ata bitatu navuga rero ni uku nguko biteza kumera ndabwira hari umudamu wari urimo ndavuga ni wowe turi hano ntugire ikibazo na kimwe genda urebe buri wese umuhe gahunda y'ukuntu azateka y'ukuntu azakubura y'ukuntu azakoropa Camille abo bambe bavuga ati ibona sati yewe rwose niwugera gukubura nge nzakubura mu mwanya wawe wa mudamu ati nanjye nujya mu mwanya wo guteka nzateka kandi niko twabaye kuko ibyumweru bitatu
je vais vous dire que vous avez une alimentation. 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 Vous avez Vous en avez été un bourra, il y en a plus quoi qu'avit quoi. Madame Zachan. Jean Borero, abona abakozi babiri, mwakoranye neza ukumva mnasarahura, ari compatible n'imyumvire n'imitekerereze n'imikorere yawe, harimo Camille na Claude, na Jean Claude, na Gataraya Jean Claude. Biyumve. Gataraya Pierre Céleste. Hanyuma turashaka kutubwira ijambo rimwe ku buyobozi bwa RBA bwa gusezerera mu cyubahiro. Uti? Cy'umutima ku kigo mwakoranaga ubuyobozi bwacyo. Kiwadi yamaze ijambo nyine wababwira. Ejo nabivuze. Sinanumvise ibyo ari byo. Ejo navuze rwose nti jyewe ni make ariko ijambo numva navuga ibi bintu n'ubwa mbere nabibona n'ubwa mbere cyakora biraboneka yuko abayobozi babigizeho umwanya munini wo kubitekerezaho no kubikora yewe muzakomeze umuntu bayikore n'abandi muza ni n'urugo birazamukiye bahabaye ibintu n'ibyo rwose muzakomeye gutya mukomeze gutyo murakoze nibyo mwumvise rero inama mwumvise ibitekerezo by'umusaza Valence Rwamukwaya uvuye mu murima kabagiye mu kiruhuko cy'izabukuru mwumvise byinshi muri iki kiganiro wowe wafashe umwanya wawe ukakireba uguhera ku munota wa mbere ukagera ku munota wa nyuma wacyo uruwa gaciro umwanya wawe Imana nujya gukora imirimo ukitse iki kiganiro nyine umaze kukireba Imana ikuhe umusaruro mu byo giye gukora hanyuma utaratukurikira by'umwihariko utarafata bonoma kuri channel yacu ni Bigwi TV online wajyaho ugakanda subscribe ubundi ukaduha ibitekerezo kuko nabyo turabikunda cyane ubundi ukaduha nyine ni ibitekerezo ukanasharinga ari byo gukwirakwiza ikiganiro kugira ngo nabandi bakibone narayike nayo tuba tuyikeneye nge nitwaje ho bimunye ntware ka tubasezere tunashimira umutumirwa wacu murakoze cyane Suzi n'abandi asansa Suzi nawe twasize mu rugo